barimo n'abakataje ku buryo ubu bicara mu itsinda ry'abaherwe bo mu Rwanda babarirwa amamiliyoni n'amamiliyari babikesha ibikorwa byabo. Hari indirimbo nteramwete abagore bo mu Rwanda bakunda kuririmba iyo bizihiwe bamaze guhiga no guhigura. Muri iyo ndirimbo ngufi baba batera kandi bakikiriza bagira bati mutegarugori mwari wake up, aribyo bivuze ngo mutegarugori mwari kanguka. Nibyo koko rero barakangutse baze baranitegereza baratinyuka, maze gutinyuka guhura no gushyigikirwa na gahunda yo ku rwego rw'igihugu yo gushyigikira no guha rugari uruhare rw'umugore mu iterambere ry'igihugu. Abanyarwandakazi bafashe ya mvugo nyarwanda ivuga ngo umwana uzi ubwenge umusiga yinogereza, maze bayigira impamo. Ariko utagiye kure y'intero yabo ya wake up yo gukanguka, niko nayo bayihinduye ingiro bakangukira gukora intero ihinduka impamo, gihamya yuko borosoye wabyukaga bagaragaza icyo bashoboye. Kwigaragaza k'umugore mu Rwanda mu iterambere si uguca umugani, kuko ibihamya birahari. Abatabyibonera barabyumva cyangwa bakabisoma, kuko inkuru zivuga uruhare rw'abagore mu Rwanda mu iterambere n'imiyoborere zandikwa henshi, kandi na raporo zikorwa n'ababizobereyemo ziratangazwa. Kuvuga ko inteko ishinga amategeko y'u Rwanda ariyo ya mbere ku rwego rw'isi igizwe n'abagore bishyira cyujuje 60% by'abayigize si inkuru. Abanyarwandakazi ntabwo bagaragara mu nzego za leta gusa. Reka turebe bamwe mu bagore bo mu ruhando rwa barwiyemezamirimo, dore ko naho muri iyi ngeri naho bahatinyutse ndetse barakataza, bava mu kwishimira ibyagezweho n'abandi, ahubwo nabo barigaragaza. Uretse abagore bashyashyana umunsi ku wundi ngo imiryango yabo ibashe kubaho babinyujije mu bucuruzi buciriritse bakora, barimo n'abakataje ku buryo ubu bicara mu itsinda ry'abaherwe bo mu Rwanda babarirwa amamiliyoni n'amamiliyari babikesha ibikorwa byabo. Muri bo barimo Mushimiyimana Eugenie. Mushimiyimana Eugenie ni rwiyemezamirimo w'umugore ufite imiturirwa 3 ikorerwamo ubucuruzi mu mujyi wa Kigali, irimo Plaza y'amagorofa 7, inyubako y'agaciro kabarirwa muri miliyari. Mushimiyimana Eugenie avuga ko ibyo yagezeho bitamugwiririye, yahereye hasi abifashijwemo na nyina. Uyu mugore wavukiye mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo, akibyiruka yahoraga iruhande rwa nyina amufasha mu bucuruzi bwe. Kumubona akora cyane bikaba ari byo byatumye agira igitekerezo cyo kwikorera. Yahereye mu bucuruzi bw'ibiribwa birimo amamesa, ibishyimbo, ifu n'ibindi. Ibikorwa bye yabikoreraga mu Rwanda no hanze. Ko imyaka yagiye ishira ndetse n'isoko rigahinduka, yafashe umwanzuro wo kwinjira mu byo yabonaga ko byarushaho kumuzanira inyungu, atangira gucuruza peteroli na sima. Mu gihe kigera ku myaka 20 ubucuruzi bwe bugenda neza, yatangiye kwibaza ibibazo byinshi byerekeranye n'ejo hazaza, uko bizamera nasaza, uko mama we azabaho mu zabukuru. Aha akaba ariho yafatiye umwanzuro wo kwinjira mu bijyanye n'inyubako zigezweho. Gutekereza ku guhanga udushya igishobora kwinjiza amafaranga menshi nibyo byamuhaye igitekerezo cyo gutangira kubaka imiturirwa, inzu zigerekeranye. Mushimiyimana Eugenie avuga ko gahunda za leta ziri mu byamufashije gufata umwanzuro, cyane cyane ubwo barwiyemezamirimo bahamagarirwaga gushora imari mu bwubatsi bw'inzu, kuko abantu benshi bakoreraga mu nyubako zigenewe guturwamo. Ibanga ryatumye agera ku ntsinzi amenera buri wese. Avuga ko kugira gahunda no gukoresha neza buri mafaranga yose yinjiza aribyo byabaye umusingi, aho yakoresheje ayo yabashaga kwizigamira, ariko nanone yitabaza inguzanyo za banki. Ku bwa Mushimiyimana Eugenie ngo iyo uri gushora imari ugomba gukora ubushakashatsi, ugashaka amakuru ahagije ndetse ukanigira kuri ba bandi bakubanjije mu bikorwa runaka. Avuga ko byamufashije cyane. Ibi bikaba byaratumye Eugenie Mushimiyimana abasha kurera abana be 3 ari wenyine, kuko umugabo we yitabye Imana nyuma y'imyaka mike bashyingiranywe, amusigira abana 3 barimo wari ufite umwaka umwe. Yemera ko ubw'Imana yaremaga umugore itigeze igabanya urwego rw'imitekerereze cyangwa ubushobozi bwe butandukanye n'ubw'umugabo. Itandukaniro akaba ari uko gusa abagabo n'abagore uko bateye bitandukanye, akaba ariho hava ko bombi buzuzanya. Kamugwera Vestine ni umwe mu bagore batinyutse mu bihe bitari byoroshye, yiyegurira ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu rugendo rutari rworoshye rurimo ibicantege byinshi. Yarahatanye ku buryo ubu ari we nyiri ikigo gikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro cyitwa Generation Mining Development Company, ikigo gicukura amabuye ya Wolfram mu karere ka Nyarugenge. Yatangiye iyi mirimo mu mwaka w'1996 akiri umukobwa w'imyaka 21. Yanyuze mu nzira z'inzitane yacika intege. Ubu akaba nawe ari mu bagore bake bafite ibirombe by'amabuye y'agaciro byabo, cyane ko bimwinjiriza agatubutse bidasize n'igihugu. Imirimo yo gucukura amabuye y'agaciro nubwo atari mishya mu Rwanda, mu myaka ishize
yitabirwaga na bake cyane ndetse ababikoze bagakorera abanyamahanga. Uyu mugore yatangiye imirimo akiri umukobwa, atangirira ku bakozi 22 mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Mageragere. Icyo gihe cyose hakorwaga ubucukuzi butajyanye n'igihe. Kamugwera avuga ko bigeze mu mwaka wa 2014 basabwe gukora ubucukuzi bujyanye n'igihe, byajyanye n'amahirwe yagize abifashijwemo na leta, yoherezwa hanze mu kwihugura muri iyi mirimo. Aribwo yagarutse agatangira gukora ubucukuzi bw'umwuga. Amaze guhindura imikorere, yatangiranye abakozi 34 bakoresha imashini z'amashanyarazi bagacukura mu buvumo bwujuje ibipimo. Kamugwera avuga ko yakomeje gushora imari kugura imashini zigezweho, abakozi barongerwa kugeza uyu munsi afite abakozi 450, kandi hamwe n'ikoranabuhanga uko rikomeje gutera imbere akaba akomeje kongera umusaruro. GMDC Generation Mining Development Company ni kimwe mu bigo 5 bicukura amabuye y'agaciro ya Wolfram menshi mu Rwanda. Kamugwera avuga ko ari umwe muri ba rwiyemezamirimo batangije ubucukuzi bw'amabuye mu Rwanda, by'umwihariko nk'umugore, mu gihe byari bigoye, ariko arahatana ubu akaba ageze heza, aho ubu ari kurya ku mbuto z'imvune ze. Kamugwera ku musaruro w'imvune ze ntiyariye wenyine, kuko mu karere ka Nyarugenge yamaze kuhubaka ibyumba by'amashuri birenga 50 mu gutanga umusanzu ku burezi bw'u Rwanda. Uyu mubyeyi yerekana ko yinjiye muri iyi mirimo nta kintu na kimwe yari afite, ariko kuri ubu hari byinshi amaze kugeraho. Akaba ari umugore ubarirwa mu baheruka bo mu Rwanda, mu magambo yakivugira ko ngo abayeho mu buzima yifuzaga kuva akiri muto. Mukarubega Zulfat ni umugore w'ubushabitsi wavutse mu mwaka wa 1958 i Nyaruguru. Kuva akiri umwangavu kugeza ubu yiyumvagamo ishyaka ko hari ikintu yakorera u Rwanda. Mu mwaka wa 1980 Zulfat Mukarubega yashinze urugo mu buryo atarasobanukirwa kugeza ubu. Muri icyo gihe hari umuco utari mwiza na gato warangaga abanyarwanda, aho ababyeyi ubwabo bashoboraga gufata umwanzuro wo gushyingira utanabishaka. Ibi nawe byamubayeho kuko ubwo yari afite imyaka 20 hari umusore wamukunze, nyamara we atanamuzi, ataranatekereza ibyo gushinga urugo. Ababyeyi be bamushyingiye atabishaka, ataranageza igihe cyo kurushinga. Gusa akigera mu rugo rw'umugabo yarashikamye ararwubaka. Zulfat Mukarubega yarushinze atararangiza amashuri yisumbuye. Mu mwaka wa 1989 amaze kubyara abana 2 yafashe umwanzuro wo gusubukura amasomo mu ishuri ry'ibaruramari. Zulfat Mukarubega afite inkuru itangaje y'ukuntu yashinze restaurant afite 5,000. Amaze gushinga urugo, ubuzima bwa Zulfat Mukarubega n'umuryango bwabaye ingume. Nk'umugore w'umunyamurava yafashe icyemezo cyo gukora ubushabitsi ngo ubuzima bw'urugo gira injyana. Yashinze restaurant yatekaga icyayi n'imigati n'ibindi biribwa biciriritse, yagaburiraga abakanishi mu gace kamwe ko mu mujyi wa Kigali. Ubu bucuruzi yafatanyaga n'ubundi bushabitsi buciriritse bwaramuhiriye. Isomo rikomeye yigiyemo ni kudacika intege no kwirinda gutekereza ku gihombo mbere yo gutangira ubucuruzi. Mbere gato y'1990 Mukarubega afatanyije n'abagore b'Abanyakenya, Abagande n'abandi bashinze ishuri ryigisha amategeko y'umuhanda no gutwara imodoka. Gusa byageze mu mwaka wa 2000 bararihagarika. Hagati muri iyi myaka yatangiye gukora ubucuruzi bwambukiranya imipaka, akajya i Kampala, Dubai n'ahandi. Uburyo serivisi zitangwa mu bihugu yagendagamo byamuteye kugira igitekerezo cyo gushinga ishuri. Ibyari bimworoheye kuko uwo yagezagaho igitekerezo wese yaramusekaga, ndetse abandi ugasanga bararyana inzara bamukwena ngo bamusekaga, bakavuga ko iyo umugore yagize amafaranga atekereza ibyo kuyapfusha ubusa. Abandi nabo bakavuga ko nta muntu wize kwiga ububoyi wagira icyo ageraho. Ariko Mukarubega Zulfat ntiyacitse intege kuko intego ye yagombaga kwigeraho. Ntibyari byoroshye na gato, ubushobozi bwari buke ndetse benshi batanumva akazi abazaryigamo bazakora. Kuva mu mwaka wa 2000 kugeza mu mwaka wa 2006 yakusanyaga ibikoresho, gushaka abarimu n'ubundi bushobozi bwo gutangiza YouTube. Mu mwaka wa 2006 yatangiranye n'abanyeshuri 5 bigiraga ubuntu, nyuma baza kugenda biyongera kugeza ubwo mu mwaka wa 2008 leta yamwemereye ko akora nka kaminuza yemewe. Usibye icyicaro kiri i Kigali, afite n'ishami i Rubavu ndetse n'irindi mu Ruhango. Mu mwaka wa 2000 Mukarubega yatandukanye n'umugabo we, ahatana no kurera abana be wenyine. Kuba ari umubyeyi umwe ugomba kurera abana ni kimwe mu mbogamizi yahuye nazo, ariko kuri ubu yarazirenze, aremye mu rugendo rwe rw'iterambere. Avuga ko ibibazo bitabura, ariko ko iyo umuntu yesheje agaciro n'abandi bakamuha. Zulfat Mukarubega washinze urugo akiri muto, akaba agira inama abagore wo gufata umwanya wabo bakabanza bakiyubaka, ibihutire kubaka ingo kuko ingaruka zirimo n'urusobe. Kubabyiruka bagomba kurangwa n'ibitekerezo byubaka igihugu no gushyira imbere kwihangira imirimo kurusha gutega amaboko. Munyaneza Francine
Munyaneza Francine ari muri ba rwiyemezamirimo ba mbere b'abagore bashoye imari mu rwego rw'ingufu rusanzwe rwiganjemo abagabo abinyujije mu kigo yashinze cyitwa Munyax Eco Limited. Ni ikigo yashinze mu mwaka wa 2014 agambiriye gukemura ibibazo birimo iby'abaturage batagerwaho n'umuyoboro mugari w'amashanyarazi. Iki kigo gicuruza ibikoresho bitandukanye birimo ibitanga ingufu zikomoka ku mirasire y'izuba. Munyaneza avuga ko yavukiye i Burayi arahakurira, ariko nyuma yagize n'ubuzima bw'ubuhungiro muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Avuga ko muri ubwo buzima bw'ubuhungiro no mu bihugu bimwe na bimwe byo ku mugabane wa Afurika na Aziya, aho yabaye ubwo yari umukozi w'umuryango mpuzamahanga wita ku bababaye Croix Rouge, atashoboraga kubona umuriro w'amashanyarazi. Akaba ariwe yakuye igitekerezo cy'uko yaba igisubizo kuri icyo kibazo cyo kubaho mu buzima bw'umwijima budafite amashanyarazi. Akaba ariyo byatumye yiyemeza gutangira ikigo gitanga ingufu zidahumanya ikirere kandi zihendutse. Munyax ni ikigo gifite igiciro mu mujyi wa Kigali. Intego zacyo ni ugukorera mu Rwanda hose, mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda, kikageza amashanyarazi ku bantu benshi bashoboka. Inama kuri ba rwiyemezamirimo by'umwihariko abagore, Munyaneza Francine, umuyobozi wa Munyax Eco Limited, ahamya ko kugira ngo rwiyemezamirimo abashe kugera ku ntego asabwa kuba yiteguye neza, ufite igishoro n'ubumenyi. Ibyo byombi ukabyitaho wagera ku ntsinzi. By'umwihariko kuri ba rwiyemezamirimo b'abagore ni ukwigirira icyizere no kwigira ku bandi bashobora kubagira inama mu byo bakora. Merise Mbonyumutwa ni umwe mu bashinze uruganda rwa C&D Pink Mango rukora imyenda irimo niyoherezwa mu mahanga, ndetse akaba ari nawe washinze inzu y'imideli ya Asante, anabereye umuyobozi mukuru. Mbonyumutwa amaze imyaka isaga 20 akora mu rwego rw'inganda. Avuga ko yafashe icyemezo benshi babonaga nk'ikidashoboka ubwo abo yakoranaga nabo muri Hong Kong batatekerezaga kuza gushinga uruganda mu Rwanda. Mu 2019 nibwo C&D Pink Mango yatangiye gukorera ku butaka bw'u Rwanda. Ni uruganda rukora imyenda icururizwa mu gihugu niyoherezwa mu mahanga ku kigero cya 85%, aho rufite abakiriya benshi kandi banini. Imwe mu ntego zarwo ni ukuzamura ibendera ry'u Rwanda na Afurika ndetse no kongera imirimo ihangwa. Merise Mbonyumutwa yamaze imyaka 27 aba mu bihugu by'i Burayi ndetse no muri Aziya. Yahisemo kuza gutanga umusanzu mu kumenyekanisha imyambaro gakondo yo muri Afurika. Niho yahereye ashinga inzu y'imideli yise Asante kugira ngo agaragaze imyambaro gakondo ku ruhando mpuzamahanga. Avuga ko ari imideli igaragaza umwihariko w'umuco wa Afurika mu bijyanye n'imyambarire. Merise Mbonyumutwa ateganya kwagura ibikorwa bya C&D Pink Mango mu bihugu birimo Tanzania, ndetse agatangiza n'inganda zizamufasha kwinjira ku isoko ryo muri Afurika y'Uburengerazuba n'iyo mu Majyepfo. Sekamana Therese nawe ni umugore uhagaze yemye mu ruhando rw'abikorera abinyujije mu kigo cye Red Solutions and Green Energy Rwanda. Iki kigo nicyo gifite ingomero ebyiri zikora amashanyarazi zirimo urwa Kigasa Hydropower Plant n'urwa Muhembe Hydropower Plant. Ibi byose nk'uko abivuga abikesha amahirwe igihugu gitanga n'ubushake gifite byo guteza imbere abikorera, dore ko kuri ubu afitanye amasezerano na leta yo kuyiha umuriro w'amashanyarazi akora mu nganda ze mu gihe cy'imyaka 25. Sekamana hirya yo kugira inganda zitanga amashanyarazi, anakora kandi agacuruza amatara, byose agamije guteza imbere ubukungu burengera ibidukikije. Ibikorwa bya Sekamana byo gutanga umuriro w'amashanyarazi byatumye atanga akazi ku bamukorera, ndetse abandi babasha kwihangira imirimo bishingiye ku mashanyarazi bakesha inganda ze. Sekamana Therese kandi ni umuyobozi w'icyiciro cyihariye cy'abikorera kirimo abagore, urubyiruko n'abafite ubumuga mu rugaga nyarwanda rw'abikorera ku giti cyabo PSF. Therese nk'umuyobozi avuga ko hamaze guterwa intambwe ishimishije mu guteza imbere umugore, ariko hakiri intambwe ikeneye guterwa kuko hari inzego zirimo ibyuho zitarimo abagore. Anatanga ingero nk'urwego rw'ubwikorezi rwo gutwara abantu n'ibintu mu nganda ndetse n'ingufu. Agahamya ko muri izo nzego ari abagore benshi batarazitabira. Umwe mu bayobozi ba PSF ikintu bifuza gukora ni ukujya kuganiriza abakiri bato, cyane abakobwa, bakabasanga mu mashuri yisumbuye bakabumvisha icyo bisaba kugira ngo ube rwiyemezamirimo. Madame Therese Sekamana nk'umunyarwandakazi yiyemeje gukangurira abana kujya kwikorera nk'ubabereye nyina wabo, kandi ubihamya nk'ubirimo. Kandi birashoboka koko nawe ibyo utekereza cyangwa urota wabigeraho bigahinduka impamo, ukagira umwete wo gukomeza kugera ku ntego mu bubasha bwose wifite. Urakoze cyane kubw'uyu mwanya. Subscribe dusubire.